Let's get it, let's go. Ah, baby wanjye niwe mfite ku mutima, shorty, I will never leave woman. Fashe time ngo nkubwire ko nkukunda, ngaho baby nawe nsobanurire uko byo life ni igihe twarimo cyari cyo gushaka higa kenshi tugategurira n'ahazaza. Ubu dukuze uko tusohotse mu bwana, nkubwiza ukuri shorty, ntubikora ndyarya. I'm just saying, baby, how you feeling me? Kuko ndabizi koko umfatiye runini, gesta emotion ni spirit mu mubiri. Ahubwo niba turi kumwe, byino ugira uti aye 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 aye. Akaririmbo wane bakita iwanjye, akaririmbo k'urukundo kabisa. Ujye umuntu agakorera support, ni akanjye byatanjye bro. Okay, isha mwana, njyewe uriya yanjye ntabwo nari nzi ko hari indirimbo nk'izo bro, ngo aye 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 se ni ibiki mwana kagiye gushoneshe tu. Ah, nagukunze ntarebye inyuma, nagukunze udafite abafana, nubwo iby'isi bikugurukana, urabizi sinabiruhana. Kwihangana biranga urukundo rwanjye nahaye inkumi urenga sinzi gusoma kandi ntarasibaga kugusoma. Nagukunze ntarebye inyuma, nagukunze udafite abafana, nubwo iby'isi bikugurukana, urabizi sinabiruhana. Kwihangana biranga urukundo rwanjye nahaye inkumi unenga sinzi gusoma kandi ntarasibaga kugusoma. Umutima wabaye urukoma, amaraso atemba wabaye igikoma, umunyanzi ndagwa muri koma. Ibintu nkoreye Imana irabibona, nyamara umenya ndi guhona. Hari ibyo nkwereka wamaze kubona, za message bizo nk'amagana, tuba tugihura ibitutsi amagana, ubuhoro uhoro unyamagana n'irite ndataye mpora mpamagara amashuri wendaga gusara examen rasibiriza turarata. Mu rukundo sindimo guhata, wiboneye abandukiraho imipaka mutahanzayatamba itaka. Uyu munsi ko utari kundisinga se waza? Cika mwana, cika shuri yanjye, nkudisinga se nkudisinga. Kabisa. Wararose cyane. Nabatangiye nkaho ibintu uba utangiye mwana ntabwo ari fresh bro. Niba ni ndi kugutamo boro, wacicika nkamutamo neza mwana. Ntuzi ko kuba narakubwiye ngo uri haso bagira n'iki n'iki, wanze gupevera haso mu kibuga, narabeshye se? Tuza mwana. Ah. Ah, harya twari tugeze. Nagukunze ntarebye inyuma, nagukunze udafite abafana, ngo ibyo si bikugurukana, urabizi sinabiruhana. Mu ndirimbo mwana. Mwana, umutipe ari kubangama tu. Umutipe ari kubangama, watuza. Kosha. Hanze kuzipevera yose. Yanjye komeza reba. Aha nyine wanze, wowe waragiye barawumena, wanze gupevera so mu kibuga, none uri kuvuga mwana, watuza shumi yanjye.